Inimaria mwenye uvae. Umeta na kwa hejuru. Unakota chani, unakota chani. Nyakuwa chairman. Wanya kuwa wanya muryango. Shuti zu muryango. Nitwa Musabwa Soni Sandra. Ndi umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda. Nkaba umuturage umunyamuryango wa karere ka Ngoma. Umuturanyi wa bugufi wa karere ka Kirehe. Murakoze cyane. Nyakuwa chairman. Iyo tugiye kuvuga iterambere ry'akarere ka Ngoma na karere ka Kirehe, tubanza kwibuka aho twavuye. Utwo turere twombi dukomoka mu cyahoze ari perefegitura ya Kibungo. Murabyibuka? Perefegitura ya Kibungo yarizwiho amateka yo kugira imodoka na plaque ifite ingombajwi ebyiri. Murazibuka? Jembe! Jembe byavugaga iki? Jiju kabumbafu. Ubwo bishaka kuvuga ko twari injiji, twari na bumbafu. Nyamara ubutegetsi bwariho icyo gihe ntabwo bwemereye abanyakibungo ko biga ngo bajijuke bateze imbere Kibungo yabo n'igihugu muri rusange. Ariko kubera imiyoborere myiza irangajwe imbere na nyakubahwa chairman wacu, twarize. Reka mbabwire, nta nubwo twize gusa, twaranaminuje. Jewe uri hano urimo kuvuga, ndimo gusoza icyiciro cya kane cya kaminuza doktora. Dufite amashuri y'incuke, dufite amashuri abanza, dufite amashuri yisumbuye, dufite amashuri y'imyuga iwacu mu turere twacu hafi yacu. Na ndetse ni we wenyine. Nagira ngo nongereho yuko akarere kacu ka Ngoma gafite icyiciro cya mbere cya kaminuza. Ntabwo ari ibyo gusa. Nagira ngo mbabwire yuko ayo mashuri twize, yaba njye ubivuga n'abandi banyakibungo duhuriye hano twese ndetse na Kirehe, ntabwo ayo mashuri yapfuye ubusa, kuko twiteje imbere, duteza imbere n'imiryango yacu. Reka nongere mbabwire ko ndi umwe mu bantu batandatu bayoboye inama y'ubutegetsi bw'ikigo cy'ubushakashatsi mu by'ubuzima kuri Université ya Liverpool mu Bwongereza. Niko bimeza. Ngira ngo kandi kantu kamwe munyemerere. Asohoka ku bitabo. Université y'abashakashatsi asohoka ku bitabo. Ndashaka no kongeraho ko atari icyo cyonyine, ni byinshi ariko ndavuga ikintu. Ndamuzi neza neza ko yangisha imyaka itatu. Ni umwe mu baturanijwe n'inama y'umuryango w'abibumbye wita ku buzima. Kuba umwe mu bagize akanama k'impuguke gashinzwe kureba uko ubushakashatsi bukorwa ku isi bukwirakwizwa ndetse n'amabwiriza abigenga, ibyo tubikesha nde? Kagame Paul, oye! Asante sana. Murakoze cyane. Nyakubahwa chairman, dutewe ishema no kubakira mu karere kacu ka Kirehe, ahateraniye intore zavuye mu karere ka Ngoma ndetse na karere ka Kirehe. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na karindwi twateraniye nanone ku gicumbi cya buri karere turaganira ndetse munatwemerera ibikorwa bitandukanye by'iterambere. Ubu duhagaze aha ngaha nk'intore twese tuvuga dushize amanga k'ibyo bikorwa byatugezeho. Ndashaka kunga mu byo abahanzi batubwiye ntari bunatindeho ari byo itorero Ingenzi batugejejeho ndetse n'amugani n'imbahere mu gitondo muvuga. Ndashaka guhera ku karere ka Ngoma. Twari dufite akantu bita ngo ni stade cya Semakamba. Uwo Semakamba nta nubwo twigeze tumumenya twebwe, kaduteraga ivumbi tugataha twabaye amabaka. Ariko kuri uyu munsi dufite stade ya Ngoma y'icyerekezo. Iyo
kurangira n'imikino mpuzamahanga kandi akarere ka Ngoma na Kirehe turayifatanije. Imvugo niyo ngiro, imvugo niyo ngiro. Urasobanutse cyane. Ni wewe ine ututurire twatukombe kandi twagiraga twakirira abashyitsi. Abadusuraga bavuye mu mujyi wa Kigali barwanaga no kureba kuri Sango basubira Kigali kundi batari kubona aho barara. Ariko uyu munsi dufite hoteli y'inyenyeri eshatu mu karere ka Ngoma yanagabye amashami igana mu karere ka Kirehe. East Gate Hotel, imvugo niyo. Urasobanutse. Dufite kandi Asansan. Umuvandimwe wacu uvuye hano kuduha ubuhamya aravuze ngo barasuhukaga. Intore zanashe muri hano, amadarapo hejuru. Intore za Mpanga namwe murahari, muracyasuhuka? Kuki mutagisuhuka? Irigasiyo, irigasiyo yayindi bamaze kutubwira. Iyo irigasiyo yazanywe na chairman wacu mu karere ka Ngoma. Dufite Ngoma 22 nayo ni irigasiyo. Sinaho gusa, hirya no hino mu mirenge yacu ubu ntabwo tugitiranye igihe. Ibihe byose turahinga kandi tureza, murabona ko tunabyibushye. Murakoze cyane banyamuryango. Turishimira kandi ko twari dufite ibishanga by'indiri y'ibisambo ndetse n'inyamaswa. Ibishanga byacu byaratunganyijwe bya Ngoma, byaba ibya Kirehe. Ubu turi guhingamo umuceri mwinshi cyane. Ntabwo umuceri ukiribwa n'Abanyakigali gusa, natwe Ngoma na Kirehe tutapfunaho, tukumva umuceri ukuryoha. Na ndetse Kigali isigaye iza kuwugura mu karere kacu ka Ngoma na Kirehe. Murakoze cyane. Turagira ngo tunavuge yuko kandi ibitaro byacu ndetse n'ibigo nderabuzima byazamutse mu ntera. Reka mvuge ibitaro bya Kibungo byagiye ku rwego rwa kabiri, ibyo twita Level 2 Teaching Hospital. Ibyo bikabihesha kugira inzobere n'ibikoresho byinshi no kwakira abantu benshi banavura n'indwara zananiranye. Mu karere ka Kirehe dufite ikigo nderabuzima cya Mahama cyazamuwe mu ntera, gihabwa serivisi nk'izi kigo nk'izo ibitaro by'akarere bitanga. Ibyo twita Medicalized Health Center iseriva impunzi zo mu nkambi, abaturage bahaturiye n'abanyamahanga barambuka gushaka ubuvuzi wacu. Baberewe hano aha Ngoma na Kirehe muzatora nde? Kangahe? Muribuka ko dufite byibura muri buri murenge ikigo nderabuzima, muri buri kagari poste de sante, amarerero meza mu midugudu wacu kandi menshi. Ubu ntabwo abana bacu bakizerera mu mudugudu iyo twagiye gukora ngo twiteze imbere. Mwarakoze babyeyi beza. Hari ikindi tugiye kongeraho? Tugiye kongeraho yuko dufite n'amashanyarazi iwacu, by'umwihariko akarere ka Kirehe. Ayo ni amateka, ntabwo tutigenda dukubita urukuta ho umutwe, ahubwo igikuta turagikanda umwijima ugahuza. Sibyo Banyakirehe? Namwe Banyengoma murasobanutse? Ikoranabuhanga muri Ngoma na Kirehe naryo ntitwasigaye. Aho niho yewe nari ntangiye kuvuga ku ikoranabuhanga ntitwasigaye inyuma. Byose ni Paul Kagame. Murasobanutse? Reka tumubwire ko ikoranabuhanga
ishe nyinshi tuzibona tubyikoreye tunyuze hehe kuri za wa eshatu akadomo irembo akadomo gov akadomo rwanda ariko ibyo bintu byo mwivuga dukoresha ikoranabuhanga nagira ngo nongere nibutse intore z'umuryango ndetse n'inshuti ziri hano akarere ka Ngoma na Kirehe babarizwaga ku gace kitwa ngo ni Gisaka. Iyo Gisaka abantu bakatumenya rero ngo tugira utudege tw'amayobera ndabeshya ariko bari batarabona drone. Murasobanutse? Aho ni hoho izo drone rero iyo zitonze umurongo ku mugoroba mu mabara yazo meza ziva ku bitaro bya Rwamagana zerekeza ku bitaro bya Gahini zigakomeza ku bitaro bya Katunda bikaza mu karere ka Kirehe ku bitaro bya Kirehe bigasoreza ku bitaro bya Kibungo bizanye amaraso. Ibyo nabwo ni ubwiza butatse intara yacu. FPR oye! Ngiye kubabwira intore z'umuryango hari icyo tutareka kuvuga ku bikorwa remezo twavuze imihanda niwe wenyine twagera ku muhanda umwe wa kaburimbo uva ku rusumukambo gukomeza i Kigali maze abavuye mu cyaro bagatinya guhakandagira ngo ni amazi baragwamo ariko imijyi yacu yaba umujyi wa Nyakarambi muri Kirehe umujyi wa Kibungo mu karere ka Ngoma imihanda ya kaburimbo ni myinshi cyane tuyishimire amaze no hejuru mushimire chairman wacu ntabwo tumushimire imihanda ya kaburimbo gusa aho ni hoho dufite n'imihanda itari ya kaburimbo itsindagiye nayo kuyigendamo ni ukunyerera kandi gutora chairman wacu ni ugutora ibyo bikorwa remezo byose tukagira hoteli inyenyeri eshanu tukagira imihanda ya kaburimbo hose tugaca tukaba abantu beza cyane nagira ngo rero two gusoza tutavuze kuri iki kintu mu mwaka wa 2017 asansan nari ngiye kwibutsa yuko mwazanye ngo mvuge ngo muri 2017 batwise don't touch no touch pan ubu noneho dutangiranye na don't stop kuko ikirere cyacu na viziyo 2050 ibereye abanyamuryango basa natwe na nyakubahwa chairman wacu turi kumwe Kagame Paul oye mugihagaze banyakubahwa banyamuryango nyakubahwa chairman njye nari ndimo kubavugishiriza ariko intore z'umuryango zateraniye hano inshuti mwatuzaniye ntakiri dufite amatsiko yo kumu karibu Ako bazimwe mu gihugu umwe muri batandatu